ndabasuje mwese mwahisemo gukurikira BTN kuri uyu mugoroba. Uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Nyarugenge, umurenge wa Nyakabanda, mu rugo rw'umuturage habonetse igisasu cyo mu bwoko bwa grenade kuri uyu wa mbere. Kuri uyu munsi kandi rwe mu rubyiruko rukorera kampani ya Airtel rwakoze igisa n'imyigaragambyo, bavuga ko bamaze amezi atanu badahembwa. Hanze Rwanda, Facebook yafunze konti zifite aho zihuriye n'ishyaka riri ku butegetsi mu gihugu cya Uganda. Naho muri Kenya, umunyeshuri yemeye ko yiciye ababyeyi be ndetse n'abavandimwe. Rika mbaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye n'amakuru mu byo kugezweho nanjye Liliane Iradukunda. Kuri uyu wa mbere, bamwe mu bacuruzi bakora mu isoko rya Nyarugenge bagaragaje ko babangamiwe no kuba bari kwishyuzwa amafaranga y'umusoro 100% bisa ngo nka mbere ya COVID-19. Ni mu gihe kuri ubu ngo bari gukora iminsi 15 gusa ndetse bagataha ku isaha ya saa 11 z'umugoroba, ibintu bavuga ko bibabangamiye. Ingaruka nyinshi kuko nubwo ngubwo twitanga tukaba twakwishyura ayo mafaranga yose, ntabwo tuba twayakoreye 180 ntabwo wayakorera mu minsi 15 mu kwezi, ntabwo wayakore n'undi, ni ukudushyira mu gihombo kinini cyane. Ni impungenge zigaragazwa n'abakorera ubucuruzi bwabo mu isoko ry'akarere ka Nyarugenge, aho bavuga ko ngo kuri ubu bazigarijwe n'amafaranga bishyuzwa y'ubukode, ngo bishyuzwa amafaranga 100% ku bibanza bari basanzwe bakoreramo mu gihe bakora iminsi 15 mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Nubwo abo bacuruzi bahuriye kuri iki kibazo cy'amafaranga 180 bishyuzwa, kuri ubu ngubu bamwe bavuga ko ngo bamaze gufungirwa ibibanza byabo ku buryo badashobora kwakoza ibirenge. Icyifuzo cyabo ngo nuko bakabaye bagabanyirizwa amafaranga y'ubukode bishyuzwa kuri bino bibanza, nubwo kugira ngo ubone ukuvugisha bibe ikibazo cy'ingutu ngo kukuvuganye n'itangazamakuru atotezwa ndetse akanirukanwa muri iri soko. Umwe mu bacuruzi bemeye kuvugana natwe mu buryo bw'ibanga yatugaragarije agahinda barimo guterwa n'aya mafaranga barimo gusabwa, ibyo bafatwa nko konka imiti. Ni ukuvuga ngo ikibazo dufite twebwe nk'abantu bakora mu isoko, ikibazo cy'ubwishyu pe, batwicyuza amafaranga menshi kandi tutayakoreye. Urabona bishyuza 100% kandi dukora 50%. Wanagenda ubashyiriye make akavuga ati ibyo ntabwo bishoboka, turasaba yuko mwagenda mukishyura. Nk'ubu mwanjye banyingiye mu gukinga, nagiye mbabwira ati mureke mbahe iminsi nzishyure ku wa gatanu mbe ngabanyije amafaranga. Navuga ntabwo bishoboka mugende mwishyure. Tukibaza niba COVID yaragize ingaruka ahantu hose birazwi ko wenda nabo bagira bakoroshya igihombo tukagisangira, bakaba batugabanyiriza imisoro. Nk'uko mu mezi atatu twishyura 180 tukaba twakwishyura wenda nk'120 akadukuraho ukwezi, ko tuba twakoze amezi abiri adashyitse. Icyo cyifuzo twagira ngo twebwe muri mwadukorera ubuvugizi, niba tujya kureba manager w'isoko tugasanga bakatubwira ntabwo yaboneka umukozi wabo, akavuga ko bidashoboka ko batugabanyiriza. Twe ni ikibazo dufite, dufite ingaruka nyinshi kuko nubwo ngubwo twitanga tukaba twakwishyura ayo mafaranga yose, ntabwo tuba twayakoreye 180 ntabwo wayakorera mu minsi 15 mu kwezi, ntabwo wayakore n'undi, ni ukudushyira mu gihombo kinini cyane kandi igihombo tukakibasira nkatwe nk'abakiriya tubifata cyo twenyine, ariko ba nyiri isoko ntabwo bashaka ko ingaruka zo twazifatanya. Iyo ubwiye uwaje kugukingira ati tuzabigenza gute, barakubwira vamo abafite ubushobozi baze bishyure, we niko batubwira. Niba kwishyura bikunaniye kinga ugende kwanza, abo ntabwo binginga. Ubwo nimo bana bibuze muzacururiza he? Ubwo nitubona bibuze tuzakinga, kuko n'ubundi twamaje guhomba, urumva nyine ni kwa gusubira mu mirimo yo mu muhanda no gukora ubuzunguzayi kandi nabwo butemewe. Twagerageje kuvugana na rwiyemezamirimo w'iri soko inshoza, twamuhamagaye kuri telefone yirinda kugira icyo adusubiza, tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyigera busubiza. Ku murongo wa telefone twavuganye na James Rudasingwa uhagarariye abacuruzi mu murenge wa Nyarugenge, nawe akimara kumva ikibazo imiterere yacyo umva igisubizo yaduhaye. Ubu ntabwo ndi muri gahunda muri polisiyo kuba nagisubiza, hariyo umuti wa kampani manager ushinzwe hari bagenewe umurenge. Ko buri muturage wese ushaka kuvugana natwe agendwaho n'abambaye sivili bashaka kumva icyo ashaka kuvugana n'itangazamakuru, abakarani bagashyira amajwi yabo hejuru kubavuga ko ibingibi bitoye isoni n'agahinda. Nicyo bahereho basaba ko urugaga rw'abikorera PSF ndetse n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali n'akarere ka Nyarugenge bakabaye batabara, ngo bitabaye ibyo hazaba umubare mwinshi w'abakorera ubucuruzi bwabo mu muhanda mu gihe bari batangiye kwiteza imbere. BTN TV mu isoko ry'akarere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.
Abakoze Ndahiro Valence bapekuru uyu wa mbere urubyiruko rukorera sosiyete y'itumanaho ya Airtel bakoze igisa n'imyigaragambyo ku cyicaro gikuru cya Airtel Remera mu karere ka Gasabo bagaragaza ko ngo bagiye kumara amezi atanu badahembwa. Twebwe saa mbiri n'igice twari turi aha ngaha twagerageje no kuvugisha n'umuyobozi umwe ahamagara n'abandi bayobozi bandi bakorana noneho aratubwira ngo nitwitoranyemo abantu bagende bamubwira ikibazo dufite ibibazo dufite byose babikemure ariko twagezeyo batwima uwo mwanya banga kumva ibyacu batubwira ngo nitugende ngo kwigaragambya hano mu gihugu cy'u Rwanda ngo ntago byemewe ngo nidutegereze ngo sisiteme yarapfuye tukibaza ukuntu yapfuye kandi abandi barahembwe bikatuyobera mbese ni ukutaduha agaciro nk'abakozi kandi twarabakoreye n'imishahara yacu turimo kwishyuza nta kindi kwa gatandatu nyikorera ariko nahembwa ngo mu kwa gatandatu twagizemo ikibazo habayemo ngo ibibazo niko batubwiye ngo twarakoze tumaze gukora simukadi zacu baza kutubwira ko ngo bazishyize ngo mu bintu bya macandi muri ibyo bintu bya macandi bajya kuzikiramo ntibigeze babitubwira twagiye kubona tubona simukadi bazishyizemo waba ujya kuri konti yawe wa cekinga konti yawe ngo urebeho ntibyemere bakakubwira ngo urimo uri macandi iyo macandi rero bajya kuyidushyiramo ntibigeze badusobanurira ngo batubwire ngo macandi ikora gutya na gutya birangira gutyo itariki yo guhembwa tukiri muri ya macandi ntitwahembwa ukuntu mbayeho n'ubundi baracyanyiba ntabwo kugeza no musimembwa no mu kwa cumi n'abiri ayo mu kwa cumi n'abiri nawe sinahembwe ubu niyo tuvugana ayo mu kwa gatandatu twari twayaretse turayabarekera turabyihorera turabizibanganya turabyihorera ubwo twabonaga ikintu twagira ngo badufashe turashaka ko baduha amafaranga yacu yo kwa cumi n'abiri nta kibazo rwose twaje kwishyuza ni ibigaragara kuva kuwa gatanu kuwa gatandatu ku cyumweru bamwe barabahembye noneho twebwe twaje tugera mu kazi baratubwira ati barabahembye abandi nk'ubu ngubu nafata ko batwambuye kuko iyo umuntu akoze agomba guhembwa ariko nk'ubu ngubu hari nk'amafaranga twakoreye mu kwezi kwa gatandatu barangije igihe cyo kuduhemba simukadi zacu barazifata bazikura muri Airtel Money turishyuza kugeza n'uyu munsi icyo kirarane nkange baracyakimfitiye hari amafaranga y'ukwezi kwa cumi n'abiri bagomba kumpemba nk'ubu ku mugoroba nagiye kubona mbona bampaye amafaranga 95 bagombaga kumpa amafaranga arenga 200,000 ni ukuvuga ngo twebwe icyo twifuza ni uko mwadukorera ubuvugizi noneho tukaba twabona imishahara yacu natwe tugakora akazi neza kuko iyo dukoze neza nabo bakaduhemba neza dutera imbere tugateza n'igihugu imbere okay nawe nk'umunyamakuru uri umukozi iyo umukoresha wawe ataguhembeye igihe hari imishinga uba warapanze igenda itindira ubuzima bwawe bugenda busubira inyuma aho kugira ngo guteze imbere ahubwo turabona twebwe abantu bagenda bagira bate badufasha gusubira inyuma icyo twifuza ni uko ibintu byakemuka tukajya dukora bakaduha ibyo twakoreye nta kindi ikibazo muri Airtel kiracyarimo itariki yo guhemba iragera bakakubwira ngo hajemo ibibazo ngo byafeyeringa ese bifeyeringa kuri bamwe abandi ntibifeyeringa urumva nuvuga ngo twebwe biratudindira haza nyine kuko tuba tutahembwe tugakomeza gukorera muri RR nyine nuvuga ngo tuba dukorera ubuntu kuko turakora inyungu zacu ariyo twagahembye bakayajyana twagira ngo mudufashe noneho nk'ejo bundi mu kwa cumi n'abiri simukadi zacu barazifashe bazisiba muri Airtel Money hari amafaranga duhembwa mu minsi 15 ukwezi kutararangira simukadi zacu bazisiba muri Airtel Money bamaze kuzisiba muri Airtel Money baza kuzatubwira ngo barahembye tubabwize se amafaranga mwayahaye nde ko simukadi zacu mwari mwazisibye muri Airtel Money ayo mafaranga mwayahaye nuvuga ngo bazisibye muri macandi bamaze kuzisiba ayo mafaranga ntitwayabona nyuma yaho biza kurangira tutayahembwe tuvuga ati se amafaranga tutayahembwe ayo mafaranga yagiye hehe tutayahembwe amafaranga ajya hehe asubira muri Airtel hejuru asubira hehe cyangwa n'abayobozi bacu bo hasi bayarya nk'ubu ngubu ni ingaruka nyinshi cyane hari ingaruka zo kuba aho tuba ducumbitse tuba twarahaye ba nyiri ibyondo itariki yo kubishyura ikarenga ni ikibazo kiba gikomeye cyo kuba batubwira itariki ya nyayo tukavuga ati ni iyi ngiyi itariki bose nyiri ibyondo nawe tukamubwira ni iyi ngiyi akabimenya byose ku buryo nta ngombamizi bizazaho nyuma yazo mu yandi makuru twabateguriye kuri uyu wa mbere umurenge wa Nyakabanda ni mu karere ka
Ni nende gukuramo mabuye hariya yo gusasa hano ku muryango. Ndakibona ariko sinensanzwe nkizi. Ubwo nahise mpamagara mugenzi wanjye araza nyine ndakimwereka. Iki gisasu cyo mu bwoko bwa grenade cyabonetse ahagana saa 3 n'igice bishyira saa 4 z'amanywa kuri uyu wa mbere mu kagari ka Nyakabanda ya kabiri mu murenge wa Nyakabanda ho mu karere ka Nyarugenge. Mushoza Zakaria niwe nyiri uru rupangu nubwo atari uhaba kukakodesha ariko akaba yari arimo gukurikirana imirimo y'isanwa ry'inzira zijya muri uru rupangu. Atubwira uko kino gisasu cyabonetse. Umwana mpamagaye nicaye hariya urabona ko turimo barimo bashaka hariya amabuye kugira ngo turebe uko utuntu twakora amazi ye kujya amanuka ajya gusenya umuhanda w'abandi. Noneho rero umwana arakibona uriya mu barimo gukora hano nuko baramuhamagara bati ngwino urebe ntaza ndeba dusanga nyine baribo bakibonye mu kanya nanjye narampamagara kuza kureba. Ntabwo nabimenya kuko tukibonye nuko nguko ntakundi nabimenya. Iki gitaka cyari kimaze igihe kingana iki hano kukireba? Nawe niko tuyora mbona ko kigaragara ko gishaje iki sasa. Ibyatsi rero ni ibishingwe urabona bageretse hejuru y'amabuye twasaguye dukoresha hariya muri biriya byobo naho twagiye dukora. Bimaze nk'igihe kingana iki bintu bitaka birunze hano? Ibitaka amabuye na amaze igihe amaze nk'imyaka nk'i hejuru yinde kuko twebwe nk'uwo barimo hano bamaze mu imyaka itanu. Ubwo rero njye mperuka hano tuhakoresha dukorana ariya mabeto n'ibyobo by'amazi ibi ni ibikoresho ariya mabuye twakoreshagamo byose naho twagendaga dusana mu nzu. Ubwo ni ukuvuga ngo rero ibayibonye muri biriya byatsi byo hejuru y'amabuye. Amayobera natwe ni amayobera kubera ko urabona bampamagaye gutya ngo ngwino urebe nanjye ndaza ndareba nsanga ni igisasu. Ndababwira nti ubwo nta kundi ni ukuhamagara abashinzwe umutekano bakaza bakareba. Umwe mu bakozi bari barimo gukora imirimo yo gushaka amabuye yo gusasa hasi kugira ngo hamenwe sima avuga ko kino gisasu yakibonye akabanza kugifata mu kiganza ngo akitegereza icyo ari cyo ubundi akarambika hasi akabaza abantu icyo ari cyo bamubwira ko ari igisasu agahita atabaza. Ni nandi gukuramo amabuye hariya yo gusasa hano ku muryango ndakibona ariko sinensanzwe nkizi. Ubwo nahise mpamagara mugenzi wanjye araza nyine ndakimwereka. Ni kugifata nakibonye ndagifata ndareba nsubiza hasi mbona ni ikintu ntazi mpita nyine njya guhamagara mugenzi wanjye ndamubwira nti ese kino kintu ni igiki. Bivuze ngo abanje no kukwitegereza ufite mu biganza. Ni ukuvuga ngo nabanje kureba nyine ntarebye mpita nsubiza hasi kubera nabanje kwitegereza nyine mbona ni ikintu ntazi nasanzwe nzi. Bamwe mu baturage birinze kuduha amajwi n'amashusho yabo bavuga ko muri uru rupangu ngo bumva ko harimo umusore witwa Demobe bakeka ko ariwe wabarazanye iki gisasu. Ibi byatumye tuvugana na Leopolo ari nawe ukodesha muri uru rupangu mu busanzwe ngo akaba ari umuganga. Kuba hari umudemobe wabuba muri kino gipangu atubwira ko ari umwana muto wahabwe kano kabyiniriro naho ubundi nta n'ukora igisirikare urangwa muri uru rugo. Demobe n'asana n'umwana w'umukozi wo mu rugo nuko barimo yunda nyine bamuhimba Demobe ariko ntabwo ari ayo bihuri. Mwakeka iki gisasu cyaba cyaravuye? Ntabwo mu by'ukuri ntabwo namenye aho cyavuye kuko twebwe dutuye muri iyo nzu nk'abatangayo tumazemo imyaka igera kuri ine. Ingahe? Iragera kuri ine. Mu by'ukuri rero ntabwo ubuyobozi bw'umurenge wa Nyakabanda bwirinze kugira icyo budutangariza kuri iki gisasu ndetse ubwo twakubukaga inzego z'umutekano zari zikirindiriye abafite ubumenyi mu gutegura ibisasu ngo babe babasha gukura kino gisasu muri uru rugo. BTN TV mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi. Mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex, ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo. Babyeyi, aha niho wari warifuje ko umwana wawe arererwa.
muri uru rwunge hari ishuri ry'inshuke materinere rifasha abana gushyira mu nzozi ibyifuzo by'ababyeyi ku hazaza heza h'abana babo bigishwa ubumenyi butandukanye kidagadura bagasabana na bagenzi babo aba bana kandi basoza amashuri yabo basobanukiwe kandi bavuga neza ururimi rw'ikinyarwanda icyongereza ndetse n'igifaransa abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo isuku igaragarira buri wese mu kigo mu byumba by'amashuri mu bwiherero bwabo bw'abakobwa cyangwa bw'abahungu kandi byose byujuje ubuziranenge umunyeshuri wa Nyandungu Great Lake School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita kandi ryujuje intungamubiri akeneye muri uru rwunge rw'amashuri twatandukanye burundu no kwandikisha ingwa ku rubaho kuko dukoresha uburyo bugezweho bwo kwandikisha marker Nyandungu Great Lake School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye amasomo yashojwe Nyandungu Great Lake School Complex yateganyije imodoka zitwara abana zibazana ku ishuri ndetse zikanabatahana Nyandungu Great Lake School Complex Discipline, hard work, and knowledge. Mubyeyi, andikisha umwana wawe imyanya igihari, yaba mu mashuri y'inshuke ndetse n'abanza. Nyandungu Great Lake School Complex riherereye Nyandungu ahazwi nko kwa Haji, hafi yo kuri 15. Bahinzi iki nicyo gihe cyo kwitegura igihembwe cy'ihinga kugira ngo twongere umusaruro ni muri urwo rwego company ya Barton Rwanda Limited yabazanye inyongera musaruro z'ubwoko bwose harimo nk'amafumbire aterwa mu babi nka Woodsoma Chromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho Profit Standard na muri twe musanzwe mumenyereye umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat imiti y'udusimba na nkongwa na Rufumetine na Boketi tugufitiye kandi amapombo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi wifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 30 74 83 cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri sitasiyo ya Mereze Barton Rwanda Limited igisubizo cy'umuhinzi nyawe korere neza utera imbuto z'indobanure uzitere ku murongo ufumbeze ifu Safari yafumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuri akoze muri aluminiyumu y'umwimerere adafatwa n'umugese tugufitiye amasafuri meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17 aya masafuri kandi ari mu bwoko butandukanye harimo nka Kia Pot Giant Pot ndetse na Boxic Pot itegereze neza hatagira ukubesha kuko amasafuri yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuri gatoya kari mu ibara ry'umukara abifuza kugura detail no kurangura aya masafuri meza mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera I Masaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka cyangwa mukaduhamagara kuri 0786505925 cyangwa se kuri 0783283289 waba uteka kumbabura cyangwa kuri gaze amasafure ya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye Amaganza. Ikarabye. Ngaho ngi ibiribwa mu byiciro bitatu hakurikijwe
umumaro ifite mu mubiri ndabizi ngaho bibwire ibirenze indwara ibitera imbaraga nibyo bakubuka aha ibirayo mu kicikiro mu byo bakumubiri oya biri mu bitera imbaraga ko nibinyama fufu ngaho mubwire inyama nibishimbo bitera imbaraga oya biri mu byo bakumubiri kuko nibikoko mumuka ku matungo nibinyamisogo inanasi nibirenze indwara ibyo nibyo nizere ko tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka inyama nzo zikugabanyiriza ibiro nuko ntabwo nzongera kurinda kumenya Mubyeyi gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi wawe ufite bwose indyo yuzuye igomba kubirimo ibitera imbaraga ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata amagi amafi n'ibindi ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help Child Rwanda Mu rwego rwo kwizihiza iminsi mikuru ya Noheri n'ubunane Tecno Yes Phone tubafite igizaga hebuzo ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto ku bwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion turagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier Spox 5 na Spox 5 Pro Pouvoir 4 ibikumurira iminsi na yose n'izindi nyinshi abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto amafrigo televiziyo za furate za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya Noheri ishyushye na Tecno Yes Phone dusange mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center uzibuke kandi gusaba ikarita iguhesha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo Igurira ibikoresho bya informatique na electronique muri Planet Innovation. Ukeneye computer zigezweho, kamera zifata amashusho HD, servers, projector, CCTV cameras, antivirus, computer accessories. Sibi gusa kuko asanga kandi IT solution, web designing, office supplying, software solution na networking supplies. Dusange mu mujyi rwagati imbere y'inkuru nziza cyangwa duhamagare kuri 0785 691 495. Cyangwa 0788 977 005. Planet Innovation. We offer good service and sell best products. Noneho muri iyi minsi mikuru y'impera z'umwaka Ken Trading n'uruganda Sanisro Perfume ibiciro twabikubise hasi uruganda Sanisro Perfume babazaniye parufe z'amoko yose haba iz'abagabo ndetse n'iz'abagore kuva kuri mililitiro 8 kugeza kuri mililitiro 100 tubafite kandi body spray zo ku mubiri zikumura neza na mavu kandi yo gukanyarara mu ntoki hand lotion zacu zituma mu ntoki zawe hakora hahehereye odo kohonye zacu zo mu kwaha zituma mu kwakwa bihahoraho humura neza dufite kandi air flash na z'amoko atandukanye haba izo gutereka n'izo gupriza haba mu mashamble toilette ndetse tunabafitiye n'izo bashyira mu modoka mwe bacuruzi mucuruza cosmetics ndetse na supermarisha mwifuza kurangura n'abifuza kugura detail mwadusanga mu gi muri chic kuri floor ya mbere mu muryango wa 75 cyangwa se mukadusanga kuri KBC kuri ground floor ahateganye na Kigali Heights ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0788 584 87 65. Tukiri mu makuru yacu reka twerekeze mu makuru ari kuvugwa hanze Rwanda tuyari mu gihugu cya Uganda aho mu gihe buri minsi 3 gusa ngo mu gihugu cya Uganda aho amatora y'umukuru w'igihugu Facebook yafunze konti za bamwe mu bayobozi bari mu ishyaka rya NRM riri ku butegetsi mu gihugu cya Uganda ibashinja gukoresha izo mbuga nkoranyambaga mu guhuma amaso abaturage ku bijyanye n'amatora azaba kuwa kane w'iki cyumweru nubwo amazina abayobozi bafungiwe konti atatangajwe umuvugizi wa Facebook mu bihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara yabwiye ibiro ntaramakuru by'abafaransa AFP ati muri uku kwezi twafunze imbuga nkoranyambaga za Facebook muri Uganda zagaragaje imico idahwitse igamije guhuma amaso rubanda ku bijyanye n'amatora abashyigikiye Perezida Yoweri Museveni bo bashinja urubuga rwa Facebook na Twitter
kwibasira ishyaka rya NRM. Uwitwa Don Mwanyama ku cyumweru yanitse ku rukuta rwa Twitter ati bagomba gufungura imbuga bafunze ejo n'uyu munsi. Yasabye ikigo cy'igihugu gishinzwe itumanaho muri Uganda kugira icyo gikora maze bakongera bagahabwa rugari. Hari abashyigikiye Museveni bavuga ko imbuga zabo bayobozi zafunzwe bisabwe n'abarwanashyaka ba Bobi Wine uri mu bakanda bashaka intebe y'umukuru w'igihugu. Kugeza kuri ubu Bobi Wine ntacyo aratangaza kuri ibi ashinjwa. Hashize igihe hari umwuka mubi muri Uganda aho abatavuga rumwe na leta binubira kwibasirwa ku isonga y'abagiye bagaragaza guhohoterwa barimo Bobi Wine ufite benshi mu rubyiruko bamushyigikiye muri aya matora. Reka twerekeze mu gihugu cya Kenya aho umunyeshuri witwa Simon Warunge w'imyaka 22 yemereye polisi ya Kenya ko ari we wishe abantu batanu mu muryango we barimo n'ababyeyi be. Uyu munyeshuri wiga muri kaminuza yavuze ko yifashishije ikintu gikoze mu cyuma yakubise akica mama we, murumuna we, se na mubyara we mbere yo kubajumbagura ibyuma. BBC yatangaje ko uwo munyeshuri yabwiye polisi ko ababyeyi be bakoreraga Satani. Yavuze ko bamwangaga bakanamubangamira ndetse ngo bakamugambanira mu muryango we. Harokotse bashiki be babiri bari bagiye ku ishuri ubwo ibyo byabaga. Nyina yarasanzwe ari umuganga muri Kenya naho se akaba yari umuvuzi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yari yaje mu biruhuko by'iminsi mikuru. Hatangijwe iperereza ngo hamenyekane icyatumye uwo musore yica ababyeyi be. Umukobwa ukundana n'uwo musore nawe kugeza kuri ubu yamaze gutabwa muri yombi. Mu bushakashatsi bwakozwe n'ikinyamakuru mpuzamahanga gishinzwe gutangaza inkuru zerekeranye n'ihumana ry'umwuka bwagaragaje ko ahantu hahurira abantu benshi harimo mu masoko, ku bibuga by'indege ndetse no muri gari ya moshi ariho hantu hambere COVID-19 yandurira kurusha ahandi hose. Ubushakashatsi bwashyizwe ahagaragara bukaba bwarakorewe ahantu 28 hahurira abantu benshi harimo mu masoko, mu mabanki, mu biro abantu bakoreramo, aho abantu bategera imodoka, muri bisi na gari ya moshi ndetse n'indege mu mujyi wa Tehran uzwi kugira urujya n'uruza rw'abantu benshi mu gihugu cya Iran. Mu mwuka w'ahantu hapimwe hahurira abantu benshi basanze hagati ya 32% na 37% by'uwo mwuka harimo COVID-19. Bivuze ko hari ahantu hari abantu benshi banduye COVID-19. Mu masoko ndetse no muri gari ya moshi basanze umwuka waho urimo ubwandu bwa COVID-19 uri ku kigero cy'100%. Naho ku kibuga cy'indege umwuka waho ngo bawusanzemo icyorezo ku kigero cya 80%. Mu gihe mu mabisi no mu biro umwuka wa COVID-19 no mu kirere cyaho wagaragaye ku kigero cya 50%. Ubusanzwe COVID-19 ishobora kugenda mu mwuka mu gihe uyirwaye yitsamuye cyangwa ari kuganira, ari nabyo byongera ibyago byo kwanduzanya. Inama iki kigo cyakoze ubushakashatsi gitanga ku byerekeranye no kwirinda ikwirakwira rya COVID-19 nuko umubare w'abantu baba bari mu mabisi, gari ya moshi, indege, mu masoko ndetse n'ahandi hahurira abantu benshi wagabanywa ndetse bagatera imiti ibinyabiziga n'abantu bagashishikarizwa kwambara udupfukamunwa neza. Mu gihe ubushakashatsi bwakozwe bukagaragaza ibi ngibi, kugeza kuri ubu ngubu kuri iyi saha abantu bagera kuri 1,985,341 bamaze kwandura COVID-19 ku isi. Muri abangaba bagera kuri 1,946,636 bamaze kwicwa na COVID-19. Ari mu gihe kandi abagera kuri 34,963,314 bamaze gukira COVID-19 hano ku isi. Muri rusange kugeza kuri ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziracyari ku mwanya wa mbere kugira abantu benshi banduye COVID-19 ku isi, ndetse nabo COVID-19 imaze guhitana, aho ikurikirwa n'Ubuhinde, Brazil ku mwanya wa gatatu, Uburusiya ku mwanya wa kane, Ubwongereza ku mwanya wa gatanu, Ufaransa ku mwanya wa gatandatu, Turikiya ku mwanya wa karindwi, Ubutaliyani ku mwanya wa munani, Espagne ku mwanya wa cyenda, Ubudage bukaza ku mwanya wa cumi. Ahano dusoreje amakuru twari twabateguriye. Reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yagarutseho.
twabwiye ko umurenge wa Nyakabanda ni mu karere ka Nyarugenge mu rugo rw'umuturage habonetse igisasu cyo mu bwoko bwa grenade. Naho kuri uyu wa mbere rumwe mu rubyiruko rukorera sosiyete y'itumanaho ya Airtel rwakoze igisa n'imyigaragambyo bavuga ko ngo bamaze amezi atanu badahembwa. Hanze y'u Rwanda twabwiye ko Facebook yafunze konti zifite aho zihuriye n'ishyaka riri ku butegetsi mu gihugu cya Uganda mu gihe buri minsi mike ngo muri iki gihugu binjire mu matora y'umukuru w'igihugu. Naho mu gihugu cya Kenya umunyeshuri yemeye ko yiyiciye ababyeyi be ndetse n'abavandimwe be. Ndabashimiye twabanye muri makuru nshimira n'abagenzi banjye twafatanyije mu kuyategura ndetse na tuyishimire Irene Smile wamfashe ku buhanga bw'ibyuma genari Liliane Iradukunda. Mukomeze mugire ibihe byiza, mbararikira kuza gukurikira makuru yacu arambuye ku isaha ya saa tatu z'umugoroba. Imana ibarinde.